aramena kabije none ho nafashe icyemezo nafashe icyemezo narebyo Damour ramukunda ibintu byinshi Damour atanga kea ampa kea nkanyurwa muri make mba mbona rwose awe n'impyiko bitabishira burundu kandi byose biri muri processes yo kugira ngo bikorwe birangire urumva ndi muri gahunda yo kujya mu Buhinde urumva nagaruka kuvuga ngo nabaye naramugaye burundu bizakira nawe arabyihanganira ziko nibikira tuzakomeza ibi nari gahunda yo ku rukundo nago rwahagarara Yes, reka tujye twikaze kuri ba X large twizera kumeze fresh kabisa twizera ko gahunda zitandukanye uri kugenda uzikora fresh gatanu kuri gatanu hanyuma nkuko uri kubona imbere ya camera za X large uyu munsi bwa mbere rakeka biri official noneho uwitwa Damour Selaman aratubwiye ati nuko ngo kubibona urabona ko bari bicaranye ubundi bajya bavuga ngo abantu barebana akana ko mujije damu iyo bicaranye gutyo baba bicaranye gake ahe cyaranye nyina kana baba barebana kana ko mujije oya iyo nije barebaye none nije bicaye gutyo abicaye nyina bare muri modu nyina y'urukundo Damour umeze fresh umeze fresh mani bon ndakubona hanyuma n'urusi Damour wenda tureke kujya mu bintu byinshi kuko abantu bari kureba X large byanze bikunze barashaka guhita bamenya point ku yindi tugusanze hano amakuru dufite nuko noneho biri official uyu ari umukunzi wa Damour yego rwose uri Damour abantu benshi baramuzi ko ari umuntu utoroshye noneho nafashe icyemezo nafashe icyemezo narebyo kuguma ntashe ningera mbona ari ikibazo abakobwa bajya bamenyera baza kurwanira iwanjye mpitamo gushaka wenda Damour twarakubonye okay wenda byinshi sometimes ujye ubikora because bari ari amafilime muri gukina abantu bagufiteho itunu nibya bintu tujye dukora mu biganiro abantu benshi ugasanga baravuga ati Damour akunda abagore ubu ngubu uyu mukobwa ni mambo yote uyu ni shere uyu ni tujye kubaka urugo byanya bimo kubaka byanya birimo kubaka Jojo oui meze fresh e fresh kabisa eh umeze neza Damour ibintu tubwiye nibyo cyane rwose nibyo ahubwo hafi muri imitsi none ubu ngo ngo muri kwideklara nonese Jojo Damour wamukundiye Damour ramukundi ibintu byinshi Damour atanga kea ampa kea nkanyurwa muri make mba mbona rwose hari type yanjye ndabona uri kuvuga ngo aguha kea agahita afata imisatsi ampa kea nkanyurwa rwose noneze mumaranye igihe kingana gute ntabwo ari kinini ako nanone si gito ako woshye dutse umukunda tu yego twahuriye muri filime tutangira tuganira bisanzwe ngenda biza pole pole ngenda biza buhoro buhoro none se nkuko Damour Damour nsubiza microphone Damour ko nabona bitangiye kuba seri Damour arimo ibijyanye no kubaka cyangwa muri muri cyagiye cyo nyine buturi muri fiancé turi muri fiancé Damour ba serious mwana mandi seri mani bon kare cyo gukina urabona uyu mwana aracyari mutoya Naga ari muto cyane ariko naga ari mu minera afite imyaka y'ubukure arengeje 21 ari muri 23 nibiri gutyo urumva ubwo rero turi muri fiancé naga ari ryo kubeshya byimwe byo kubeshya abantu Damour aravuga ati X large ndashaka ni declare noneho nerekana umukunzi wanje kumugaragaro ako Damour none se ibi biganu tumaze iminsi tukora ibiganu nawe ukabyivugira weruye ko kuraferi byasinziriye kuri gahunda se Bon kuri gahunda twabanje kubiganiraho ariko jyo jarabizi arabizi arabizi ko nakintu kiri gukunda nanze byigamije cyuru ariko nago naga ari biri forever nyine ni ibintu bizarangira kuko ndi kwivuza nago nuko impamvu ibitera ndayize nokubera ko ari mu ndwara ndwaye impyiko ari byo bita creatinine n'amayire creatinine creatinine bari mu mpyiko nyine n'amayire n'amayire iyo byabaye byinshi nyine bitera ikibazo mu bijyanye no kugira ubugabo ubushake ku mugabo ariko kugenda wivuza creatinine igenda igabanuka nayire bigenda bishira none uyu hawe n'impyiko bitabishira burundu kandi byose biri muri processes yo kugira ngo bikorwe birangire urumva ndi muri gahunda yo kujya mu Buhinde urumva nagaruka kuvuga ngo nabaye naramugaye burundu bizakira nawe arabyihanganira ziko nibikira tuzakomeza ibi nari gahunda yo ku rukundo nago rwahagarara
nago rwahagarara none se wenda rimwe na rimwe ijyojyo bakunze kuvuga bati bira bintu biranasenya ubu ngubu ni ukuvuga ngo ni ku cyizere tu bajya bakunda kuvuga bati biriya bintu bishobora kuba byarusenya rwose rugasandara yego nibyo kandi koko birarusenya ariko nge nize ko vuba cyane rwose azaba yakize ya pfa kuba nyina atari ibintu biri forever bizabaho teka ryose ni ibintu bizakira kame none se wenda nk'ubu ngubu ko muri muri fiancée wenda zimwe na rimwe birashoboka ko bibaho nago murasezerana wenda mugakora amakosa iyo ukoze amakosa bigenda gute kandi uwo muri kumwe nk'uko ngo tudunu tudukeya abagushyira gutyo yavuze mu kanya niwe unabyivugiye ngo ni ibintu byo muri mudu bise nk'iyo unamusuye mukajya muri mudu ubu nago winyabya ya rero okay iyo musuye nyine turaganira tukendringa ariko ibyo urabyumva ntibirimo gusa iyo nshatse nyine n'iki n'iki ubwo nyine nawe arabizi musaba gahushya musabaga ushokara binyemerera nange ndu muntu yego musabaga ushaka binyemerera karakara ariko nyine nahora bizi ndamuru ndamvura umugabo kabisa kuri nosi ushobora kubuza ibintu ariko ugaceceka none so abikintu temani bo iyo dashaka kurya ibyo kurya ureka abandi bakabirya gusa nyine mbete rwumvikana ubufitanye n'umuntu ntagana ibintu babirenze Ako ni nukira Ninyera nyine na warabize Nukira uzakura mesheke izo zose Nukurara gatatu atata None se Damour yagiye byibura agenda ku muntu uzi Eh ku muntu uzi Bamuzi nyine twa twarabivuganye aba yaramunyeretse nyine Ubu jamba twa kagenda kagufasha Ngo ni wowe bunganira muri make ni bya bintu byo tumva mu nganize ngafite umuntu umwunganize nyunganire Ariko naga ari buri gihe Ingarimwe mu mese ngatatu. Ubu rero hari n'ijyajya yo nakubwira wenda rimwe ngo bakakubwira. Reka nako yabikora. Ko yakora. Ako se reka nkubaze cyane cyane Jojo. Ubwo ngubwo koko Damour uri yemeza uramukunda tu despite ibyo byirengagiza byose. Ni ikibundi cyagukuriye kuri Damour usibye ke. Afite amafaranga menshi. Wenda uvuga ati aza Wanda wenda nako mwinjiriye ariko ndi kubaza tu kuko ari nk'umuntu ko buri bureba akavuga ati simwe umukobwa yakuri jama gutya y'amafaranga urukundo rutu icyo kibazo umbaje abantu benshi urakimbaza inshuti zanjye no kugisubiza njye abyanandambi ariko ikintu nakundiye Damour nyine Damour icya mbere cyo amafaranga arafite anyitaho bihagije kurugero nyine wifuza ushaka kurugero nifuza kabisa anyitaho nkabikunda aranganiriza mu marirungu nyine iyo dutandukanye ahubwo ndamukumbura mbona numva tutatandukana twakigonira eh aho gaho niyo yagufatiye ku mudomo ariko buri hano urumva ko imbaraga nyinshi ari ahantu zagiye Damour. Imagine noneho nakira. Yego. Nukwibanira forever kabisa. Cyangwa uzaza Damour none umeze nabi uzenguruka nawe wirukanka hose imisozi yose. Oya, reka reka. Njye ariko none ndanisanzwe nitonda manibo. None se. Oya Damour bajya babikuvugaho bakunze kugenda bagusereza. Ni kusereza nyine. Rega impamvu njye babivugaga. Njye unugwera na kera. Ugo natangiye gukina filime nyina filime z'ubuhehesi. Ugasanga rore bamubirije niza bakobwa niza gukutereta niza kuryama muri n'abadamu niza ubusurashuzi. None abantu muri kige nago abantu benshi abanyarwanda hafi ya bose nago bazo buzima bwa filime no buzima busanzwe bw'umuntu kugitike. Hari umuntu ugufataga kwitiranya n'ubuzima bwo muri filime. Kandi mu byukuri mu buzima busanzwe urumuntu mwiza urumuntu nk'abantu tubana cyangwa abanze basi ko nari biryanje. Ntabagore nkunda kuya mfite amagore uwa babara arabagerekeranye nako nabo no kuvuga ngo ubu ngubu cyane cyane urebye wowe na Jojo ikintu gihari nuko ni ugukubana mu rukundo guhana keya mu rukundo turi muri fiancée kuko rega nawe uri umuntu buriya ukeneye umuntu ukubwira I love you wowe I love you gusa se umwana nawe ariko rako abona ko nari mwiza ni natirere
bara abantu benshi bari vugati se ubwo wasanga ari nk'abantu badafite bagarufira kwanga nka cya Damour none ucyo cyabura cyamubonye gute nyine narasacitse nta bintu byo mikino ariko muri Rwanda naho uri umukobwa mwiza oya ari wowe ga Damour buriya utajya unagira gutya cyagenze gute rega ikibazo mfite kira kibazo mfite ni ikibazo kizarangira kandi kirafi no kurangira ntago ari ibintu bizahoraho kuko mfite ikizere cyo gukira ikizere cyo kwivuza n'ubu mbonye narwo amenya ko narwaye kubera ko nivuza neza bishoboka ngendana neza na gahunda y'abaganga ku buryo mfite ikizere ko mu minsi mike nshobora kuba nakize burundu ubu none se jyo wowe uri umukobwa mukuru uri mu bimvu nimba uri mu kigero cya fiancé ubu bari kugufianza nyine ikizere ufite nyine uravuga uti urukundo n'uru wenda muri icyo gihe cya fiancé n'ibikunda bizagira gutya wenda munakore n'ubwo bukwe ubwoba ntabwo bwo kuvuga ati musobora kuzagira urugo rukazamo satani agendeye kuri izo gahunda oya ntabwo rwose ko ari igihe satani yaba ariho hantu abacungira ujye ubisengera se byibura ndabisengera ahubwo hari akageso rwose maze iminsi mbona afite ntago mbikunda arabizi nawe nabimubwiye bira bintu mba mbona ntibaba batwika niba ari ibiki ngo bambonanye n'abakobwa ngo bamufashe n'abakobwa ni umukinnyi wa filime rega yego yego ariko biraba ari filime gusa nyine nta kundi nk'uko nanjye nyihanganira ibyo hindi nanjye ngerageza kubyanga wowe wihanganira ibintu bikomeye nako we yihanganira ibintu bikomeye nimba agera gutya akamenya ngo ufashe akamuturagiye akabazi ngo bigiye kuba bikomera akihangana buri kanya bwakagwa ngiyabazi ko ntari abazi ko ari ugutwika ariko Damour urihangana akakubwira ati agiye wenda aho ngaho agiye nka hehe akakubwira karitsiye cyangwa uramukurikira wowe ntabwo njya mufuhira ndamwizera tuna bindi mba numva nta kibazo cye kuravuga ati rwose n'ubundi none se ko namenye mfite yo kurumaho ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ndaburira umwe mu bagabo bashobora kuba bakomeye kabisa njye ntabwo njya mfuha biriya se babyita gufuha ntabwo njya mfuha manibo njye nyine mba numva umuntu udukundana nyine mba ngomba kumwizera kuko umuntu niwe wicunga umuntu niwe wirinda ariko urumva nyine kuri izo gahunda baba bakubwije ukuri hari n'igihe aba ari no kumbeshya kugira ngo ndebe nawe ntabwo abikunda ndabizi mbese Damour mwamenya niye he tusubire mukuru kuri reality bo uyu mukobwa rero twamenyaniye muri filime turi gushutinga yindi nshyashya bita my choice ni filime nziza cyane irimo ibintu by'ubuzima bwiza ubuzima bw'urukundo amahitamo ya buri muntu nk'uko nanjye yamisemo nanjye nkamuhitamo ni filime y'urukundo ugira gutyo ubu wakuye mugeni mama kuye umugeni makuye umugeni rwose naho nawe ni umukobwa mbona ni umwana muto kandi mbona afite urukundo turakundana nyine baba bakandugera bose umwe bajyaga banyarukangana narabaretse hari abakandugera twahoraga amafilime yandi badafite umwimerere uyu mwana ni umwimerere nukuvuga ngo abandi bose amafilime yose wakinnye wageze kuri iyi ngiyi iyi ngiyi rwose nagezeho ni my choice koko nanjye nasanze harimo amahitamo yanjye mpitamo n'umwana kandi nawe turabyumvikana ubu ngubu muri iyi minsi tuzajya kubibwira iwabo kandi nabo baranyemeye urumva ibintu tubishyire mu byo none se niba mwarahuriye muri filime nta nubwo wigeze ugira du tuvuge ngo uyu mujyama n'ubundi kuba duhuriye muri filime ashobora kuba n'ubundi afite n'abandi oya buri icya mbere ni ukwizera umuntu ntabwo kamere ntabwo nahise mukunda uwo munsi cyangwa ako kanya ndabizi abakinnyi ba filime abantu benshi ntabwo babizera nanjye ndiwe ngo niba ndiwe nkaba nzi ibyo bibazo byose duhura nabyo nkaba nzi ko niba uko yakitinga bitandukanye wenda nawe ubwe rwose icya mbere se si ukuba mwizera nicyo cya mbere none se ubwo ngubwo ntabwo yaguteretse mvuga ngo ni bya bindi ni ya mitwe yabo n'uburyo cyangwa ni imitwe ye buri munsi uramuzi yego ndamuzi nari nsanzwe nanamubona
muzindi filme ntago ntawarabizi ntago naretse mwemerera uwo munsi ntago naretse mwemerera uwo munsi ariko ibyo yangaragarizaga byose bikorwa yankoreraga muri iyo minsi yanyitayeho cyane mvuga nti ah mutipe n'uyu wana mvuga nti cya mbere mu minsi mike ndaterevi ubu mbishyize ku mugaragaro nge ndamwerekanye ariko nko mu by'umwere nkabizi ndaterevi uraterevi eh uzi ko biri serious ubu Damour amaze kwidekarara ku mugaragaro umukunzi nk'uyu ubu ibintu ni moto moto mu minsi mike none se Damour muzashobokana gute okay si tuvuga ngo muzashobokana gute bizagenda gute kenshi na kenshi abantu iyo bakorana bakazana no guteretana ngo ngo ari gye byica akazi cyangwa se ngiye bonde n'umunde navuze ko numvaga nzarongora umukinnyi wa filme kuko tuba turi muri domain imwe kandi ngo yarabiryo umuntu byose no kuganira mani bon yugare n'umuntu mukumvikana akamenya ibyo ukora akamenya naye ibyo ukora akumva ko nta kibazo akabazi ko nta mbogamizi yari akabazi imyitwarire yawe ndumva nta kibazo gihari gisigaye n'ukora ahubwo abantu nibadutwerere none se Jojo nabwo wenda mu kazi wanyonga muri ngo gukina muri ngo kuri tele cyangwa se bagenzi bawe bajya baguhamagara bakubwira ngo Damour wiyemerera ko aferi zitari moto moto uza bintu n'amagambo mbese arahari menshi cyane menshi nuko nabikubwiye karabana rangira uti nyamara warasaze Damour ubwe yivugiye gutya na gutya none se umukurikiye iki cyangwa umukurikiye amafaranga ni iki barabimbwira benshi cyane ahubwo uti njyewe se njyuzi icyo mukurikiyeho mwebwe ntimuri njye ngende njyewe kandi abantu bakunda ibintu bitandukanye maribo twajyanye kwa muganga uyu mukobwa nawe yagize imunye nyine tujyana ku mudogiteri umvura amubwira buryo ndwaye amubwira garanti bifite n'igihe bizarangira n'iki byose amuziza ko nta kibazo gihari amubwira nubwo ishaka bifazafata umwaka ibiri itatu ariko ntabwo imyaka ntabwo umwaka wagera erega nubwo wumva ngo simbishaka ntabwo ari buri gihe nari nko mu kwezi nshobora kubishaka cyangwa mu mezi nk'abiri ntabwo uvuga ngo ni burundu gusa ntabwo mbumva mbishaka buri munsi ariko impamvu uri kubigarukaho cyangwa turi kubigarukaho ni uko bajya bavuga ibyo byumva no mu biganiro bya radiyo ko biriya bisenya kandi noneho niba harimo gahunda zo kubaka nyine birasenya ariko ngiye twarabyumvikanye kandi ndi kwivuza kandi nzakira mfite icyizere cyo kuzakira so ni ukuvuga ngo muri makeya mwarahuye muhurira muri filime kuri seti kumbe filime zishobora kuba zanatanga abageni cyane ibintu bigenda neza cyane hari abantu benshi bagiye bahora muri sinema bakabanada natwe rero no mu rugo rwego twakundanyemo kandi ndumva nta muntu biri bubabaze ko nawe mparitse nta n'uwo nciye inyuma nta mugore ngira nta mushedi nari mfite abandi bose bari bari pita tubiciraho so ni ukuvuga ngo ni kuri arya ni hehe muhurira abantu bagenda bari bwifuze no kureba n'imikinire yanyu mukina muri umugore n'umugabo se cyangwa oya uyu nguyu akina role ziwe ngiye mbafite mbafite mama wanjye ari mama Nikira wo muri City Med mfite n'abarumuna banjye urumva aba ari urugo rwacu aba rero bari baba mu rundi rugo rundi gusa tuzagenda tugira duhura kuko filime nibwo igitangira ubu ntabwo turahura gusa duhura kuri sete so ni ukuvuga ngo mwese muhurira muri my choice ni GB Group Kingdom film ni my choice series film ni my choice series so ni ukuvuga ngo ni amahitamo yawe ni nk'aya ngaya nyine Jojo ni wowe tuvuga Jojo ari wowe wahisemo cyangwa ni Damour cyangwa mwahisanyemo ahubwo turashikiriza abantu uburyo reka nkubwire mani bu ibintu dukora by'ubuhanzi abantu nibo baduteza imbere kandi no kugira ngo tubone ukubera abaturage n'abanyarwanda baba muri amerika baba muri australia baba bari i burayi kugira ngo tugire icyo tugera ni uko baba baturebye nk'ubu turi kuvuga ino filime my choice hari n'izindi dukinamo nyinshi zitandukanye ariko ubu ngiyi ni igezweho numva iyo bagiye bakayireba bagakora subscribe bagakora share na comment hari umusanzu waba baduhaye ni n'intwerano y'ubukwe bwacu urumva kuko nitugira akantu tubona ubukwe buzagenda neza gusaba guca mu irembo ibintu byose mu rukiko ibintu nk'ibyo ngibyo kuko akantu kazaba kabonetse erega kuva wabanje watangiye kubitekereza ubwo tayari kabaye oya kabaye n'ejo bundi sindagutumira se kabaye kabizi bazafungura ibintu byanjye ubukwe buca purisa gahunda Jojo iwanyu se bavuga wiki iwacu na iwacu barabyakiriye cyane ko
baranyumva cyane baranyumva kandi bavuga kuti uri umuntu mukuru rero ubwo ikintu wahisemo ntago twagihakana ugomba yego kuza kutubwira tukabiganiraho ko niba wafashe umwanzuro sava ya nta kintu kirenze gaho cyane ah ngo ni sawa cyane so rega twizere ko bizagenda neza Damour abantu bene bo batandukanye Damour yatubwiye ati arashaka kwideklara ku mugaragaro mbishire ahagaragara kuko ejo bundi bajye kubona bakabona ne yivi ne bazagira ngo turi gukina filme ubwo rero na TV muzaye muri tayari ahandi hano bashobora kuba bari cyane urumva kugira ngo rebe iyo mikinire yabo ni kuri GB Kingdom GB Group Kingdom GB Group Kingdom cyangwa se my choice series ukareba amahitamo bagiye bakora ubundi byinshi bitandukanye twende turaza kubaza kubana na link bari gukineramo ubundi birebe hanyuma uduye comments yawe ese umuntu ashobora kuba yakundana nundi umwe ari active kubijyanye nizo gahunda undi atari active bikazagira ikintu bitanga kuko urumva Damour we arakubwira ati ngiye na kibazo nubwo wenda mu minsi mike bizaba bimeze neza ariko se birashoboka ko wenda abantu bakundana bikagenda gutyo bikagenda fresh mbese abaze kuduha comments kuntu babyumva cyane ariko bamenye ko bibaho kandi ngibi biri imbere yanyu ariko manibo byarabaye kango bazi kibazo nanjye sobeze ubu uko urabona urumumariye sibyo washatse umugabo wenda ufite n'umwana mubanye n'umugore yanata tuvuga imyaka ibiri ugize imyago ugize ikibazo nda runaka ugize uburwayi nk'ubwanye bwaje buntunguye ntari ntetse ntago nari nabwiteguye uburwayi burizana nta muntu wabuteguye ni imyaka ibaje ku muntu n'undi ngiye se najyaga narwara n'igicurano ubwo yena nizo gahunda zihita zikwama wabanaga n'umugore ubwo yahita yahukana ntago yagenda kuki se kuko mugani waba ugiye gushaka umugore bikaba ikibazo ngo agiye gushaka kandi cyangwa se umugore wawe bikaba ikiro ry'imigani urumva no kuvuga ngo ari ibintu biba byitwa kwihangana urumva rero nk'ubu urabura cyari mutoya ngabaze nk'ubu ugize nk'ikibazo nk'ubu ngana gutya umugore akemera mu kabana imyaka y'ubuzima bwawe bwose nese urumva atabaho kandi akabaho neza kandi akihangana ibintu rero kwihangana nicyo kintu cya mbere nk'ubu ngo none ngiye nta n'umugore no kuvuga ngo ni ibintu bizahoraho ni ibintu bigiye kuzarangira kuko ndi kwivuza kandi kunywa imiti neza nzi neza ko bizashira kabisa nawe umuganga baravuganye arabizi neza ko bigiye kurangira bizarangira umuntu uri normal okay yeah. Dukomeze tujye kuri GB Group Kingdom ubundi twirebere sinema yabo turayipininga wahatse muraza kuza kuyibona nuko Jojo nawe filme ni ibintu byawe cyane cyane rwose ndi umwactrice mwiza cyane wakinye kuva muzi wenda iyindi wenda usibye My Choice usibye My Choice hari izindi nakinnye natangiye gukina 2019 natangiye gukina 2019 kugeza na n'ubu nkikina nakinnye nyinshi nizo ntibuka harimo inzira y'urupfu nyinshi rwose inzira y'urupfu ngawe ugibaze nk'iyo filme damu nubwo itarenze inzira y'urupfu twakinanyemo ese mwarahoranye kubona kumbe wagiye umuvizira kuvagiye umuvizira mubona akiri akana ariko yaramaze gukura imyaka ikura abakobwa bakura vuba urabona ko yabaye inkumi rwose nziza yabaye inkumi nziza ya mugani wa yandirimbo ngo nkumi nziza urayizi yaburakeye so ni uko nguko bimeze Damour officially atweretse umukunzi we reka tubabwire tuti courage kandi bonne chance yes merci beaucoup ariko se ubu ngo nakantu nago yakureba gutyo ukuntu kwa kundi bijya bigenda arame na kabisa ako atarama yewe bure meno ne ako kabizu kabisa kweri reka dushimira uri kureba X Large bizere ko bigenze neza cyane ni subscribe dukene comment like na share munadumuze kuduha no comments nyinshi bitandukanye kubijyanye nibi Damour ndetse n'umukunzi we batubwiye hanyuma cyo ikintu twarengezaho nibaje kuri yavuga aca n'umwana we nibaje kuri GB Group Kingdom barebe filme yitwa My Choice Series nziza cyane subscribe turapininga kano kwazi kabisa ni umuntu wese ubona kino kiganiro
ahitaga nara kuri pini yote arawagize arebe iyo filme serimaje kujyaho ni episode ya mbere nimba tari na kabiri maje kujya ya mbere ni ya kabiri ni ya gatatu hariho nibindi biganiro by'abakenyi bayo bo bayikinamo hanyuma rwose mugerageze mushyiro agasubscribe mukira ga comment na kasha nyine kugira ngo ibintu byacu bigende neza muturemere bavyeyi asante sana ndugamo.